Hamagara Sandra. Nacamo se ahubwo da. Ciyemo. Gabahumba dufite ubushyuhe. Yewe musaza, ngo bimeze bite se? Bimeze bite Zonto? Harya ngo ura Zonto boy, arakabya gusa. Umva se, ushobora uzi ko nkamagara mani mfite ikintu nshaka kukubwira. Mujya cyagiye nyuma nyine twarakubutanye tugitandukana, ese nkutana n'umwana. None uyu munsi yarafite gahunda yo kuza kunsura. Ngo ufite dasa wageze ahantu ko kuna n'ibyana ko nzi ko ufite ninuza na London, ikariso ya London yacitse nawe wagiye bayikurasiye inyuma ari inkenge. Siko bya bintu biri seriye wana. None wowe jya kumureba urumva munabijyamo none wowe wibaze mubaze impamvu ataje. Ya niko bigomba kugenda nanjye urimo ndahanagura kici ngiye kugenda. Byatari. Okay, sawa nyine turi kumwe. Ya. Musaza Zonto boy, meze bite? Shanga ndoni no kucyanga byatasi. Kangana ndi tumwe ngo mwana nje subizi se. Nano hafi se. Kareka ngucika wagiye. Kareka. Ariko se umva ko tujya hamwe akusuba mukahita soko mara. Akusuba mara akumva se mara kumafasha ndio. Ngira kandi we nawe tunyeshe wanjye sura nk'ibi byana nibiki nka. Kawe kandi mwana kangiye mu byo tuzabizana. We bite byanyu ubundi wanjye ni mu kabari kwa network murahazi. Ariko no twatuje kubasura muje hano hari uwo muziranye hano arahari. Okay, sawa ngari mwinjira twe baratuzi bazabaza network nta gasaku. Ubundi ngo muziranye hano ninde? Arasikeje. Muziranye hehe mupfana iki? Mwahuriye he? Ni sheri wanjye. Mwembi se? Tare. None Mbabazi, mukora iki? Akazi kanyu nakaye? Ndatinyuka mugiye gucukura toilette muri quartier. Mugabanya amagambo. Nabaje ngo mukora iki? Wowe ukora iki? Ngewe njya ncukura toilette muri quartier. Wowe? Njya nasinga. Ye. Nyarubwana mu rugo rwanjye. Hasoni. Okay. Nta kibazo ndabona mwana ifunze. Abanyarwanda bajya bavuga umwuga mubi no kwiba no kwica no kuroga. Ntawamenya. Ariko we mwitonze. Mwitonde. Ndashaka kureba ikiri mu makofi yanyu. Kira vuba gabanya amagambo. Wa network nta magambo. Ngiye kwera shyashya bwana. Akashange ndakora shaza njyewe. Shazabaziza amafaranga. Ngenda ndakora. Akanote kwa 500 kwa network. Nta nisoni. Ngo wowe bimeze bite? Kwa vie network. N'umukobwa wanjye Classic G Prudence.